Mfite amakuru y'umukobwa duheruka guhurira nawe mu kabari. Yarambwiye ati: "Uyu mugabo waje sinzi ibyo arimo." Ngo yari avuye i Burayi. Ati yaraje, ati: "Bimwe wavuze by'agapipe," ati: "Jyewe nta karimo." Ati: "Urakareba gutya ukakabura." Ati hanyuma ati: "Kakajya gutya kakanyurugunyu," ngo ni agasurugunyu, ngo ni agasununu. Ni hanyuma ati: "Kandi ni bogari." Ni hanyuma ni none se ko yamaze gutanga inkwano, ndabigirane? Ntijyayo, niyo nama namugiriye. Ese gira urwo rugo ko wamugiriye Ntijyayo. inama wajyayo? Yi. Umuntu Ntijyayo, ujye umuca inyuma. Yi, namubwiye ntujye ushaka abafite za kinubi. Ni kuko ni kandi uzamubwiza ukuri. Rero reka nkubwire, Abanyarwandakazi dukunda kitu. Uzaba ari kumubwira ati: "Rero urakareba," ati: "Genda umukunde nimba mukundana, nimba unamukunda ntacyo, ariko uzajya ujya hari ikinubi." Se jara ntabwo wamushutse? Ntabwo namushutse. Kumuca inyuma sibwo ni ibintu byiza koko? None azaguma umubiri umurya. Yaretse kujyaho se akareba? Atamushimira aho atagera. Yaretse kujyaho akareba abafite izo ubundi kinubi se? Eh, iki? Yaretse kujyaho akareba abafite izo kinubi ko bahari. Yatanze.